kanyabona basimbirike ndavuza induru ndanabivuga ndabigeza no kwa meya ngo ushaka kugwa akazi mabanje gusambana uzamubwira uti pastor yambwiye ngo cayo kigira wa mu diyakoni wiba ukubagana ujya mu turatunuze twabantuze turatwa hano useseka winjizamo tuhambiriye ukinjira ugahambura uri n'umudiyakoni byakunda uri umukristo ukiba uri umukristo ry'igaburo rya rujya n'ubugoro wambara uniforma y'umweru n'ubugome habari yako sasa tudushakoshi kweri kavuga ati icyaha cye rero icyaha cye gifite support umwami wacu Yesu amashyi menshi Yesu ashimwe cyane murabizi yuko ntashobora gutinyuka kuvuga ubutumwa ntabanje kuvuga Yesu kubera yuko niwe nyiri torero yarapfuye kandi yarazutse ari buryo bw'Imana dusabira kandi amakuru dufite nuko arimo dusabira neza iki giterane rero ni icya Yesu haleluya kuko adahari natwe ntitwaba duhari atayemeye ntibyaba ataguhamagaye ntiwaza ibi rero ni bya Yesu Imana ibaha umugisha mwinshi dufate Bibiliya mbereke imirongo tugiye kuganira turahera hano mu gitabo cya kabiri cy'ibyo ku ngoma igice cya 15 nasanze byose byaraturutse ku mwuka wera haravuga ngo duhereye hano ku murongo wa mbere umwuka w'Imana murumva ko ari umwuka wabizanye umwuka w'Imana aza kuri nde aza kuri Azariya mwene Obedi ajya gusanganira Asa aramubwira ati nimwunyumve Asa namwe Bayuda n'ababenyamini mwese Uwiteka ari kumwe namwe nimuba kumwe nawe nimumushaka muzamubona ariko nimumuta nawe azabata kandi hariho ubwo Abisiraheli bamaze igihe kirekire badafite Imana nyakuri cyangwa umutambyi wigisha badafite n'amategeko ariko ibyago bibagezeho bahindukirira Uwiteka Imana ya Isiraheli barayishaka barayibona umpera Imana amashyi n'Imana ushaka ngaho rero tubanze twumvira ijambo numva muri menye ndababwira irindi barayishaka barayibona buri wese avuge gutyo agira uza kubivuguruza rero barayishaka haleluya subiramo numve iyo babireka se iyo bitumbye cyangwa bakabyimbya amatama bari kwikura he Imana irashakwa ikaboneka kandi tubyerure tubyanzure uyishatse niwe uyibona ibyo kuvuga rero ngo tuzayigushakira umnyire usiga inkingi buri wese arayishakira
ubu se no kuvuga ngo ubu hano murimo murayishakira ndi kora kuvuga ngo ugende ngo munsengere waje ukisengera ngo mugende muyishakire hanyuma nituyibona se urabura kuza tugafatanya tukayishaka tukayibonera rimwe wowe uranyohereza kuyishaka genda yibona wowe se habari yako jewe urambwiye ngo korari ngo mugende muririmbe ngo ubwo nanjye nzaboneka ejo hanyuma se wowe uyikoreye nawe iramukorera uyishatse arayibona buri wese ashyiremo imbaraga ze ku giti cye nimubyumva ndabimenya barayishaka haleluya ubwo noneho tubibavaneho rero tuyishake tuyibone haleluya ngenda shaka imana kandi nyibone ubivane ku bandi ubivane mu itsinda ubivane ku bakristo bahasejemu ubyishyireho we ku giti cyawe namenye hari amakuru namenye ejo bundi imana izatanga ijuru umuntu ku giti cye ntabwo imana izavuga ngo nuko ngo abapanekote mwinjire dore mugire vuba mwinjire vuba mugire vuba nkurikizeho amadini y'abandi ntayo mvugira aha ngaha byo ni ibyabo n'ibibareba ngo mugire vuba abaririmbyi ngo mugire vuba mwinjire abadiyakoni bakurikire niko bizagenda kwereka abadiyakoni ko batihuta ngo nkurikizeho rekada ni umuntu ku giti cye soma umurongo wa 15 nze kubabwira icyifuzo tuza gusengera twese hamwe nayishuriwe nk'ibintu bikomeye cyane imana ize ko mu mwanya wo kubibabwira vuba umurongo wa 15 haravuga ngo abayuda bose bishimira iyo ndahiro kuko bari barahiye n'imitima yabo yose bagashakana uwiteka umwete wabo wose bakamubona maze uwiteka baha ihumure impande zose umuntu udafashwa turamuca amande ihumure hehe na hehe nayishuriwe rero ibintu ugasanga hano iburyo birakunze ibumoso biranze ugasanga hano birimo birakunda ariko inyuma byanze ugasanga urimo urakora hano ukabona biremeye ariko wahindukira hano mu madeni ukabona biranuka ukabona ko umwana w'imfura byakunze ariko umwana umukurikira bikanga ukajya kubona ukabona umugabo nta kibazo mufitanye ariko bene wabo bashikiwe n'abo bavukana bikanga ukajya kubona ukabona ahantu utuye nta kibazo rwose ukabona nta kibazo ariko aho ukora bikanga ukajya kubona ukumva mu mwuka n'ibizima pe ariko umubiri ukanga ukabona hamwe biremeye hano biranze ariko ndashima imana igitanga ihumure hehe na hehe mwaretse tugafatira aha hantu tukabwira imana ko dushaka ihumure ry'impande ko imana ijya ibikora ko yabikoreye bari abantu mwaretse ikabikorera ikorari koko nayoti ugasanga kuririmba birakunze ariko sentigate sasa ukabona muruzura umwuka wera ariko wakora mu gashakoshi humura ndarebamo iki se waraze ushaka guhita umbwira uti ni agatenge nkibaze se tutuntu mushyiramo aha hantu kweri habari yako sasa tudushakoshi kweri kakashakoshi koko nibe naka ngaka hari agashakoshi ubona ukabona wenda karimo amafaranga ariko hari utundi ubona
naka ni sawa nakurumva ko ashaka nibura urdu tuntu Imana itanga ihumure no mu dushakoshi, itanga ihumure no mu mifuka no kuri. Hari n'abantu bafite amakarita uheruka kushyiramo. Imana ifite ihumure ry'impande zose. Ibikorere sejeem muri uyu mugoroba, ibidukorere muri iki giterane cy'abadiyakoni. Imana iduha ihumure impande zose. Abadusuzuguriye Imana bazajya babona dutekanye. Niba dukenera inkunga tube tuyifite. Ariko uzi gufungurira umwanzi ukuntu biryoha, uzi kwishyurira minerivare umwana w'umwanzi wawe biraryoha cyane, ukamusinyira sheke 500. Ati Sara yasinye te noneho yarakizeho kanyagwa, wenda akabishyiraho n'igitutsi ariko nta cyakabanza ati yarakize. Wenda akabanza nyine yarakize, wenda agashyira ibindi ashyiraho, ariko ibyo bindi ashyizeho ntibifata, ibyo yavuze mbere birafata. Haleluya. Yarakize ariko agira n'umutima mwiza wo kubitwa n'inkuba. None akabanza ati agira n'umutima mwiza kakabanza. Muhe Imana amashyi duhumure no kubatuvuze nabi, no kubatuvuze nabi. Uzi ko ushaka kurwara ukarwara imyaka 15, ubwo se urumva ihumure riri ku mubiri, ugasanga urimo urahura n'ibigeragezo utazi niyo biturutse, ariko Imana yagitanga ihumure. Muri iki giterane mwafashe intego nziza. Imana ibumvire badiyakoni, Imana ibumvire abaje gutangiza, Imana itwumvire. Ejo tuzafatiraho dusaba Imana ihumure. Iburyo n'ibumoso, hepfo na ruguru, ni mu byizera bizababaho. Ngiye ikintu ushinzwe narakimenye ni uguhanura. Jewe ndabivuga nibitanaba ntacyo uzantwara, genda byatura nutizera nibikuri. Haleluya. Nese Paulo ngo yavuze ubutumwa ahantu ngo bari batora ubugingo bose barihana, ubwo wasanga hari umuntu nyine utarabyitayeho, ese utayishatse ntiwayibona. Twababwiye se Kiye kubabwira amabanga rero, cyo bita password zo gushaka Imana. Wababwire 6 ntizaba zihagije, cyangwa ni mundeba cyane mbabwire 7. Mwegura amajosi munkanurire cyane ubundi tuzishake. Iya mbere rero, bashaka Imana mu kwezwa. Password ya mbere yo gushaka Imana ni ukwezwa. Muracyumvise? Muragikoze se? None suri kwezwa gute? Ubwo durashaka kwatura gusaba Imana. Ntabwo Imana bayishaka banduye, ntabwo Imana bayishaka batazi kuvangura ibintu byanduye n'ibitanduye. Imana bayishakira mu gukira ni hwiba. Ntabwo Imana bayishakira mu matitire. Ntabwo titire yakugeza ku Mana. Niyo twaguha amashi tugashyiraho menshi tugashyiraho n'impundu turabiguhaye, ntabwo bizaguha Imana. Niyo twagukunda tukakuvugira imivugo tukanahimba indirimbo tugashyiramo amazina yawe, ntibizaguhesha ijuru. Ariko kwezwa kwawe bizagushyikiriza Imana. Haleluya. Badiyakoni ko mutitaba abandi, badiyakoni mushakira Imana mu kwezwa. Bakristo ko mutitaba cyane murakizwa, mushakira Imana mu kwezwa. Yamwe abaririmbyi mushakira Imana, bacuranzi mushakira Imana, yamwe abashyitsi mushakira Imana, bapastor mushakira Imana. Siko mutitaba abantu bitera ba protocol ushakira Imana kuri karaka koze mwambara.
mushakira Imana he? Muyishake muzayibona. Haleluya. Aho hantu muhashakira Imana, Imana bayishaka bemera amakosa yabo, ukemera intege nke zawe, ukemera ibyaha byawe, Imana igahita igutunganya ikavuga ngo ndakubabariye. Ngiye gushima Imana rero, ngiye gushimira Imana imbabazi zayo muri iri joro, ngiye gushimira Imana imbabazi zayo muri uyu mugoroba. Haleluya. Imana iyibabariye ikubara nk'utarigeze akora icyaha. Muhaguruke muha Imana amashyi. Iyi kubabariye, haleluya, iyi kubabariye nta hantu ibyandika ngo izabigucurire niwongera gukora icyaha. Mwicara Imana ibaha umugisha. Ibyo kubahwa mujye mubyubaha. Imbabazi z'Imana zikwiye kubahagurutsa mugahaguruka, cyo cyubahiro cyawe ukagikuraho kikaba icy'Imana ibabarira, yarangiza ikibagirwa. Ntibyandika no mugakarine ngo ndamubabariye ariko ngo ikurwara inzika. Yikakubabarira igahita ijugunya mu nyanja bita kwibagirwa, maze bazi dosiye y'umuntu kurega, Imana iti ndabona nta cyaha afite. Imana irababarira. Ibyo abantu batinda kubabarira, Imana ibibabarira ku munota wa mbere. Ibyo abantu bavuga ngo birakomeye, Imana ibibabarira ititaye uko bingana. Fa kuba wemeye kuri umunyabyaha. Niyo mpamvu mbashishikarije kwezwa, ukemera ibyaha byawe uko byaba bingana kose, Imana irakubabarira. Abanyamatiku bagatahana amatiku yabo, ugatahana imbabazi z'Imana. Mugende mubaze wa mugabo wibandi mugufiya. Mumubaze. Yafashe gahunda yo gushaka Imana. Yarayibonye ntiyayibonye? Byarizanye. Yuriye igiti bamuseka. Buriya rero tuzinduka bafite utuntu bari kwivugisha. Mukaza gutara amahanga bavuga ngo iki cyanye nta nati cyumusabye. Akazana itiku mu bintu wowe Imana yaguhamagariye. Imbaraga ntizawe, agatambaro wateze nakawe, amafaranga yatike nayawe, aho wavuye ni Imana ikuzanye kukubwira ngo ugarukire hafi. Yarashingiye kuki? Ngo ariko ubwo ngo nta yindi korari ngo wajyamo. Imana yakuzanye muri Nayoti se yabanje kumugisha inama. Ngo ariko ubwo ngo ko ari kure ngo ntiwagarukira hafi. Arakugarukiriza hafi se ho nahe? Haka abantu bajya mu muhamagaro wacu bari gushakamo iki? Cyandi kubona abantu babavangira. Arakuvana saje mo kujyana. Ujya kuzaha mwabivuganyeho. Ujya kwandikira korari wabanje kumubwira. Mushire mw'imbaraga mushaka Imana, ibitekerezo bibaca intege mubikube na 0, mwongere mukube na 0 au carré 0. Noneho ibikuvana ku Mana ubivanemo imbaraga zikujyana ku Mana. Haleluya. Noneho rero uwo mwanzuro tuwufate. Bivuge ibimvana ku Mana ngiye kubivomamo imbaraga zinjyana ku Mana. Sugo nutabyatorye ngo rindi ubikuvugira ibyo ngibyo. Ngiye kubivomamo imbaraga zisunikira ku Mana. Ibintu bishaka kunca mwivuga butumwa ngiye kubivomamo imbaraga zituma mbwiriza nsakuza. Noneho ibishaka kumvana muri korari bigiye gutuma ndirimbana nijoro. Haleluya. Nk'ubwo bukeneye inde wundi ubigusubirira. Fata ibintu birimo bishaka kubuza kuza mu materaniro, ubivomemo imbaraga zikuzana mu materaniro. Niwo kuvuga ngo uko kubuza kuza kuyobora iteraniro aba ari zo mbaraga zikuzana mu iteraniro. Noneho agira ngo urabireka umubwire turakoze kunshyigikira. Tindagiye. None se urongeye uragiye ti ahubwo uri kuntinza. Ahubwo nashaka kugenda gahoro none kubw'amagambo mbwiye ngiye kwiruka. None abone kuguca intege ntibikunda, ahitemo kukwihorera avuge nka kuri abavuze Samuel batura mu mwihorere yarundukiye.
haleluya. Njyewe nifatiye icyemezo ntanabitayeho cyo gufashwa. Ko umuntu ni ku giti cye. None se nabishinga. Ntago nabitaho. Mwewe fata mikrofone uririmbe, ufate gahunda yo kwitera hejuru, abandi urabashaka wiki. None surateka ko umubyizi wawe izawuhembera ndi. Uko shiramo imbaraga rero nitera hejuru, ni Imana izabinyandikira. Ahubwo mwebwe icyo mwakora mwanshyigikira muti komeza widundi. None se ubu kuki aya maguru arimo akora bigakunda? Kuki tuno tuntu turi gukora se? Kuki ari abandi twamaze gupfase cyangwa kuki ko ari aba bajyanye urusororose? None se umwuka nushiramo ntarangije kuwukoresha ubwo Imana yaba. Haleluya. Mufata icyemezo cyo kumaramaza, mukizwe ku buryo naho unyuze bimenyekana. Kumukirisitu hanyuze noneho umuhumuro w'ubukristo bwawe ubagaragareho. Narindimo mbabwira ngo password ishaka Imana nukwezwa. Mugiye kubaza nyine uriya mugabo aravuga ati igenda shaka kureba Yesu kwasa. Aravuga ati none ndabigenza niko ndi mugufi. Afata icyemezo ari umuyobozi, aravuga ati ngiye kurira njyewe. Ni nacyo kibinteye ibyo byose mbabwiye, kwifatira icyemezo cyo kurira igiti. Abantu bakabijyamo bazana itiku ngo se ngururira igiti, urese icyo ashaka ko ari cyo kiri gutuma yurira. Iyo dosi urayinjira mu ishobora icyo ashaka. Sakaya yurira igiti. Abantu batera kwa mugabo ko akize biriya ni bicarimo. None se biraterwa n'intego afite. Haleluya. Ese barimo hehe? Kuki bari gukora iri joro? Kuki bazindutse? Biraterwa n'intego dufite. Kandi bari abantu bari kuvuga ngo ari kurira igiti, baraza kumukurikira. Ahageze burya reka mbivuge namwe muze kubikora ni mu bishaka. Ajya amenya umushaka. Umushaka nawe aramushaka. Twavuze ngo ni mushaka Imana muzabonwa. Ageze munsi y'icyo giti. Ngiye gusabira Yesu amashyi ariko ndabikoze. Ageze munsi y'icyo giti. Tabwira iteraniro ati muhagarare. Nabonye umuntu ushaka. Muhagarare. Nabonye umuntu. Twareka tukihuta koko ko yari ko hari akavumbi hari n'ikintu ujya kura. Muhagarare. Iyo abonye umushaka ibindi byose arabihagarika. Murumva Yesu mutamwongera ndi mashyi. Ariko ibyo nabyo byaterwa n'umutima mwiza mwaba mufite. Niba mufite umutima mwiza mwampera Yesu icyubahiro. Arahagara. Iyo mbonye umushaka ibindi byose akamwitaho. Ahita ararama. Ahita ahamagara ngo Zakayo. Nta wamubwiye izina rye ariko Yesu azi amazina y'abamushaka. Ubu rero kikugenza nicyo kiri butuma yatura izina ryawe. Zakayo ururuka kuko uyu munsi gahunda zo gukomeza Yeriko zahindutse. Ibiterane byose by'uyu mugoroba ndabisubitse. Gahunda turayikomereza kwa Zakayo nshaka. Komeza njyana batashaka mbivuyemo ngiye kujya aho bashaka. Niyo mpamvu abantu barubyutse, hari igiterane, hari imbaraga, hari abatumira abashyitsi, niho Yesu aza. Abaryamye
baryamye, ababyutse Yesu mwabyukanye. Haleluya. Mutumira abashyitsi baze n'abakure baze, ntimuzabura icyo mubaha. Abavuze ngo bazabura ngo abashyitsi bararushya, mubihorere koko barabarushya, ariko uwabonye ko umushyitsi ari umugisha nawe azamubera umugisha. Mugira ibiterane byinshi ntabwo bizatuma mukena. Nimukorera Imana cyane namwe muzakira cyane. Gahunda zose ahita abwira Zakayo ati ndarara. Banyeteka bahita bahaguruka, apfa kurivuga bakahita baryuririraho ati mwamurarara. Batangira kugenda bavugana, Petero we ti wowe se yari yagusura ngo arare? Tirika ngewe duhiruka mpamagara ku kiyaga habe no kumbaza iby'umugore. None se ubaraye gute kwa Zakayo atararara kwa Yohana? Eko hari ibintu rero abantu bajyamo waretse akararayo ko harimo inyungu y'abantu yibye. Ariko abantu rero cy'abantu babiki dosiye ariko ntibazabishobora. Yesu naba yabonye ko tumushaka ntago bazabihindura. Yesu ubundi kubwiriza nk'umuntu uri kureba iminota cyangwa nibereye mu bintu na kuvuga ubutumwa. Rero ndi kubona ibintu babinanira pe, sinzi ibintu ndi gutarama, ni predication, n'enseignement, n'amahugurwa, ni inyigisho. Ko ndi kubona inyigisho ntarayitangira ubu ndacyabaramutse ndumva ubu ndi kumva ari nko kubaramutsa, kandi ndi kubona abantu benshi mwatanze gahunda ngo saa 2 muri amushoje. Ese mubibwirwa niki? Imana yaje mwarara. Tekereza none bagenda bivugisha bati mwigisha ariba, kugira ngo bumve ko Yesu yahindura kubera utuntu bivugisha. Utuntu bivugisha twatuma Yesu ahindura gahunda. Haleluya we! Amagambo bivugisha ntago azatuma Yesu ahindura gahunda. Ubukwe buzaba kuwa gatandatu saa 9:15. Utugambo bivugisha rero uzaba mu mujyi. Tugambo bivugisha ngo ntarakena, ngo ntarataha, ngo ntarapfa. Ntago tugambo ntidutumupfa. Iti kuturiye ngo ariba batarambura. Yesu urararayo kandi wumve Yesu nicyo cyamuzanye bazaka, ariko no bagashaka guhusha imisiyo, ariko Yesu ntazahusha misiyo. Haleluya. Agerayo, agezeyo kubera Zakayo mushaka. Zakayo yibaza ahantu umwami ari burare, aribaza ati igitanda cyaribwe, amashuka n'amibano, arararaye, amasahani harimo ya sareri, harimo n'amibano, ararira kuki? Turamuzimanira gute hamwe n'aba bagabo? Ibintu byanjye biravanze, harimo ibizima n'ibipfuye. Ubu wakwikura mu kibazo nkemera ko niba akahana harara bizi. Burya rero nitumusaba imbabazi. Haleluya. Abwira Yesu ati tutarakomeza igitaramo ndiba uharara ubizi, ariko muranamfasha abantu bose nambuye turarara tubakubira inshuro 4. Haleluya. Iyo twamushatse twamubonye hari n'ababyungukiramo. Tekereza abantu bahise bavuga bati wowe kubona amafaranga menshi tigeza ka yaranyibye, ati wowe tubona najye yaba yaranyibye. Kandi bibuka yuko barimo babifinga ngo ntajyeyo, ariko none undumva ko mwabigarukiye. Yesu ajya kwa Zakayo, murumva nta nyungu zirimo. Uzi ko iyo umuntu yakwibye agakizwa nawe ubyungukiramo, hari igihe wabona kugarura ibyo yakwibye binakubye. None so Zakayo ajya gasura abakene, ajyaga bafasha. Hanyuma umugoroba byagenza bite? 1/2 kibisigara turabiha. None Yesu ajya kwa Zakayo, mubwira mutijyayo. Haleluya. None se murana Zakayo
Yesu yinjiye kwa Zakayo ari Zakayo, ariko uwo mugoroba yahise amukura kuri Zakayo amwita umwana wande, nitumushaka tuzamubona. Uzongere umuhamagare Zakayo, Zakayo akuvuguruza, vuga ati hari kera. Twese usigaye witwa ndetse ndi umwana wa Aburahamu. Aburahamu se uwo mwaramenye ndetse ujye kubaza Yesu ni wari inyise kandi ari Haleluya we. Zakayo azindutse mu gitondo yagiye avuga jewe nitwa umwana bihindure se. Password ya mbere kugira gute wemere kuri umunyabyaha, Imana irakubabarira kandi nikubabarira irakiguhindurira izina, kandi irakubabarira ikubare nk'utarigeze akora icyaha, kandi Imana nikubabarira umuvumo ntuzagufata. Mujye kubaza Abisirayeli bari mu iteraniro ryo kwezwa, wa mugabo agatanga ikiraka ngo bajye kubavuma ntuza. Baraki yatanze amafaranga ngo Baramu mbwira niba byarakoze. Abisirayeli bafashe iteraniro baryita ryo gushaka Uwiteka, iteraniro ryitwa kwezwa, basabye Imana imbabazi, Imana iti bababarira. Baramu agiye kuvuma asanga barimo barezwa, umuvumo ntiwafata. Mujye muri zone umuvumo udafata, zone bita kwezwa, zone yo gushaka Imana. Pawulo abwira Abaroma arababwira ati niba Imana iri mu ruhande rwanyu, yamaze kuhagera umubisha yavande. Muri kubyumva gute? Muvumo bava ngo ntibonye gukiranirwa k'ubwoko rwa Yakobo, gukiranirwa nta kwibonye. Kubera iki? Bafashe gahunda yitwa kwezwa. Cya kabiri aho dushakira Imana, gushaka Imana ni ugufata icyemezo, gufata ukagihagararaho ukakivanamo indahiro. Ngo iki? Ibyo ni mutabifata muzava ngo gushaka Imana ntimwabyize. Gufata icyemezo ukakivanamo, ugufite ikaramu ubundi muterana kumudafite udukaramu kubera ibi bintu murabifata mu mutwe. Gufata iki? Ukagihagararaho ukakivanamo kugeza vuti naho yanyica. Nibyo bita gushaka Imana. Gushaka Imana si amagambo, ni ibyemezo bafata. Kambibwire mwarimu ndazabimbwirira n'abandi. Gushaka Imana si amagambo, ni ibyemezo umuntu afata. Nicyo bita decision, nicyo bita imyanzuro twafashe n'indahiro twarahiye, nicyo bita gushaka Imana. Ni commitment dufata, twavuga ngo jewe ndi umukristo, nzahora ndiwe mu bintu byose nzageze. Icyo nicyo bita gushaka Imana. Barangije babwira Asa, baramubwira bati tugiye gufata n'indahiro. Ibi byerekeranye no gushaka Imana, tugiye gufata indahiro. Ngiye kubibabwira reka, kuko muri inshuti bose mbibahishe. Burya inshuti uyibwira ibintu byose. Ngiye kubibabwira. Bafata indahiro, yirebe hano. Soma umurongo wa 12. Badiyakoni bankoreye we mbega intego. Maze basezerana isezerano, komeza usome, ryo gushakisha Uwiteka Imana y'abasekuruza imitima yabo yose. Okay. Kandi yuko ngaho rero ubyumva se, urumva hari imikino irimo. Burero nk'abadiyakoni tugiye kwiyemeza gushaka Imana. Utajya muri uyu mucyo turamuca. Rese mugiye nukumukuraho. None se urumva waba umuririmbyi usambana? Waba umudiyakoni wiba? Ukubagana ujya mu turatunuze twabantuze? Turatwa hano useseka winjizamo tuhambiriye ukinjira ugahambura. Uri n'umudiyakoni byakunda.
uri umukristo ukiba, byavamo. Uri pasiteri ufite n'abagore babiri ugasambana, uri n'umuvugabutumwa, uri n'umudirimbyi, ko numva mutarimo mu birwanya. Uri umukristo urya igaburo rya rurya n'ubugoro, wambara inifomo y'umweru n'ubugome, urumva bihura. Gushaka Imana ni icyemezo ufata ukakivanamo indahiro. Baravuga bati tugiye kubisezerana, uzahusha intego azishwa. Nashaka abe afite amafaranga menshi, nashaka abe yoroheje cyangwa akomeye. Hari ahantu rero biya gushaka Imana ariko abakomeye ntibabakoreho. Kavuga ati icyaha cye rero, icyaha cye gifite sapoti. Kavuga ati arakize, umva yarabikoze ariko muvuga ko buriya nta kuntu mwazamugenderera mukamubwira yuko wenda atazongera, aho kugira ngo tumuhombe. Ariko umukene ari komisiyo se, umukene ari komisiyo yashyira imugenderera. None se no mwanzuro bafashe kwasa, baravuze ngo woroheje cyangwa natatira ino ndahiro, nashaka azaba ari wahimbye indirimbo, nashaka azaba ari we uzi kuririmba ijwi rya mbere cyangwa irya gatatu cyangwa aririmba nka Satani amajwi 12 icyarimwe. Ibyo ni ibimureba. Natatira indahiro, narenga imbibi z'ibintu tudakora, akabikora yitwaje icyubahiro afite, ntabwo tuzabyemera. Ngicyo bita gushaka Imana, ni ugufata icyemezo ukakivanamo indahiro, mu kanya tugasinya. Murumva gushaka Imana ibyo ari byo? Ni ukumubwira ngo mweguke mbibabwire, ni ukumubwira ngo jyewe sinzishingira, sinzanasambana. Niba rero wowe ushaka avance chariya kiriya urukanga hariya, jyewe nafashe icyemezo, shiraho n'indahiro. Niba wumva ushaka gukubagana chariya, jyewe ndi umuririmbyi, ndi umutambyi w'Imana, ntuzaneke ibintu by'ibyaha. Niba nkeneye umugabo narakwemereye, ntibivuze ko nkoresha icyo ushaka. Kiriya genda cye, hari ibyo navuganye n'Imana, hari n'indahiro ndarahiye. Ngicyo bita gushaka Imana. Habwa ari ibintu by'amagambo, hari n'imyanzuro dufata tukanabivanamo iki. Ubwo rero turemera tubihombe, turemera gende, turemera tubura akazi, ariko ntituzasambana. Uwo ngo ushaka kugwa akazi mabanje gusambana, uzamubwira uti pastor yambwiye ngo chayo kiriyurira, kikandi urakomeza no kubimbwira ndakuvugiriza induru. Turakomeza kumbwira ngo dusambane, ndavuza induru. Oya tekeka nyabona basi mbireke, ndavuza induru, ndanabivuga ndabigeza no kwameya. Umubwira uti ntibibaho, n'ikirazira, ntukana uransuzuguye uti nta soni, uyobe ko mfite umugabo nta soni ugira wowe. Njyewe wowe uranzi wowe, kinyitegereza urebe ko mu maso yanjye hatarimo marayika, kandi Imana yanjye yakuniga wowe. Umuntu amubwira uti Imana yawe irakomeye, unanamutera ubwoba, umubwira uti Imana yanjye kandi Imana usononaha yakushwanyuza, umubwira uti nta soni.
kubera iki twiyemeje gushaka n'umutima wacu wose. Mbere kukuntu asa afite icyemezo bibereke nababwiye ngo inshuti ntacyo bayihisha. Soma umurongo wa 16. Ubundi munkundire asa mukunde n'iki gice cyose wenda ibindi nzabibabwirije ubundi tutahe. Kandi Maka nyina w'umwami Asa, umwami amwirukana mu bagabekazi kuko yari aremesheje igishushanyo cy'ikizira cya Shera. Asa amutemera. Buretse wumve baba we oya banza umva uwo muntu oya banza umva uwo muntu nyina w'umwami Asa ngo undo mukecuru bite umukecuru ari mu biki so mukecuru dusinya yari yaraheye haka abantu bazishinga bazatuzanaho amatiku ngo baratubyaye niba naranyweye ibere rye bivuze ko asenga ibigirwamana sinakuze se nje narahiye ko ngomba abantu bose bagomba gushaka Imana none umukecuru kono umugabekazi Yesu anari imikino irimo abantu basaje hako muze kureka dusenge dupfuka kuko ari ibintu mwebwe mwanze gukuraho ngo nuko ngo byabakoraho none se kutabikuraho byo nibizagukoraho ngambwira ibibi wanze kubisenya noneho kubyubakiraho byo ntibizarunduka nibirunduka wawe uzasigara. Soma umukecuru umva icyo bapfana ngo kandi Maka nyina w'umwami Asa. Oya uwo mukecuru bapfana iki hako umukecuru ari mu biki uyu mukecuru turi gusinya yarari hako cyaba abakecuru batumva kuki bumva ngo uri umwana kandi uri umwana uzi gusinya ufata icyemezo so umuntu afite imyaka 21 bakomeza bamubwira utuntu n'utundi nyina Maka yanga gusenyera Sheri Asa amwirukana mu bagabekazi ati toka sinzongere kuko mwana wa gabanya byo ibyo bikuraho mwana wiki mwana wa ruko wubasha Uwiteka ibyo kuza reba ibintu yatemaguye hepfo ngaho. Asa amutemera igishushanyo aragihondagura agitwikira ku kagezi ka Kidironi. Uranatara muvuge ngo yarakoze uretse ko mwebwe wenda mwakumva ngo ninde ushyigikiye Asa muramushyigikiye mukoma amashyi ndumve ko cyangwa murimo muravuga ibintu bibi kandi ndabigisha ibintu bikomeye. Nose murashaka ibiki ibi ntago ari byo ngo narasenga ubwo ngo mama ngo arabireba ate se gute wowe urakora icyaha ku munsi w'ubukwe ngo nasenga umuryango wose ngo bose ko banywa inzoga ngo bose ko banywa inzoga ngo ikindi ngo bose ko bafite ngo ukuntu ngo bigize ku munsi ubukwe se n'ubwandi n'ubwabose cyane n'ubwabo none se barazanamo inzoga barakwambika ubusa gute ku munsi ubukwe ko ari umunsi w'abambara wari uzi ko ntahagera se ku munsi ubukwe so munsi bambarara none se kwambitse ubusa ati ku munsi wo kwambara ngo none se ngo ni ukomeye ngo niwe wantwerereye byanditse hese nayagumane noneho nayo twe tuyakwihere. Haleluya. Kiruti bantegetse ibintu mwambujije none mwege muranyihera twigurira ikanzu nziza iyo ngiyo tuzafata umwanzuro cyangwa uzanyihamagarire
uzanyamagara ugiye ngukodesheje ikanzu y'amaboko maremare igera aha ngaha, urumva ngende nyikodesha maze turebe nyine nk'ingira ngo ni wowe, ngo niwo sinzi ibintu bigiye kuba aha ngaha, ngo niwo wakuriye amashuri byanditse heza. Niba yarakuriye amashuri binavuze kugukoresha amahano se? Niba yaraguhaye ibere bivuze ngo senga sheri ngo nuko yakonyeje? Asara avuga ati mukecuru rero, mukecuru umva mukecuru ndakwirukana singushe mu bagabakazi toka nashende yite aranagisya aranabitwika. Ubwo se munvana imikino irimo. Haleluya. Mwaretse ibindi nkazabibabwira ejo kugira ngo ibintu bitabavamo kuko mureke ejo ni muharira. Ejo niba muhari rero mbabwiye password ebyiri. Iya mbere ni ukwezwa, iya kabiri ni ugufata icyemezo ukakivanamo indahiro kagihagarara. Mupfukame rero tubisengere. Gahunda niyo ngiyo. Uwiteka Mana yacu, iki ni igiterane cyo kugushaka. Haleluya. Iki ni igiterane gifite intego yo kugushaka. Bibiliya yatubwiye ngo nimushaka nzabonwa namwe, ngo abashaka Imana barayibona. Imana ibahihumure impande zose. Asafata icyemezo ari kumwe n'abayuda bose baravuga ngo umuntu wese utazashaka Imana azicwe. Bafata icyemezo bagihagararaho, kandi Asa abintangarugero aravuga ati ibi bintu ni biki ko ari njyewe mwami none bimbayeho byo mu muryango wanjye wa bugufi, uyu mukecuru ankoze ibiki? Afata icyemezo. Sengeye aba bagabo, sengeye aba bagore, sengeye aba bakobwa bato, sengeye aba basore kubaha Uwiteka. Gushaka Imana ni ukwezwa. Ureba imyanda ituriho, ibituruka mu byo twavuze, mu byo twakoze, byo twatekereje, imyanzuro mibi twafashe, amagambo mabi twavuze, ibitekerezo bibi twatekereje, ibintu bibi twakoze, ibyaha bituriho. Iri joro dufashe icyemezo cyo kwezwa. Turemeye nkuko Zakayo yabyemeye. Intege nke zacu turazeme, turashaka kwezwa. Pawulo yaravuze ngo umuntu niyiyeza kitandukanya n'ibintu bidatunganye, azaba ageze ku rwego rwo gukoreshwa iby'icyubahiro byejejwe bigirira Imana umumaro. Turashaka kugukorera tugufitiye umumaro. Abagukorera byandikwa n'abejejwe, abakuvugira bifata n'abejejwe, abakuririmbira bigahindura n'abejejwe, abasenga ukumva n'abejejwe. Ijambo ryaravuga ngo igihe kirageze ndetse kirasohoye ubwo abasenga Data bakwiye kujya mu mwuka. Ibi byazanywe na Zariya mwene Obedi, yabanje ajya mu mwuka arabivumbura. Aravuga ngo nimuyishaka muzabonwa nayo, nimumutazabata. Gahunda ni ukuyishaka n'umwete n'umutima wacu wose, tudakiza ko dusiga. Sengera iteraniro mbasabira umugisha wo kumaramaza, umugisha wo gufata icyemezo kikavamo indahiro, kigafamo indahiro nkuko abasaba bikoze. Unyemerere Mana, ibimeze nk'ibya shera biri ku bagabekazi, biri ku bantu badufiteho ububasha, biri ku bantu badufiteho ijambo. Imbaraga zibisenya, imbaraga zibirukana ntabwo twazibona, ariko waziduha. Twe ntitwabishobora, ariko wadushoboza. Turagushaka mwami Yesu, utwiyereke muri iri joro. Kandi izi mbaraga uduhaye turazumvise, turanazakiriye. N'imbabazi uduhaye turazumvise, nazo turazakiriye. Mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amen, amen.
mukimana amashyi menshi. Kandi ijambo ry'Imana ribatsinde, mutsindwe, murire, muboroke, muyisabe imbabazi irababarira, muyitabaze nayo irabatabara. Ndabifuriza umugoroba mwiza, ndabifuriza intsinzi, ndabifuriza gushaka Imana, ndabifuriza kandi kuyibona mu izina rya Yesu. Amen.